Mwiriwe nshuti zanjye ndabaramukije mugira amahoro y'Imana kandi abashyashya ndababwiye ngo welcome to my channel. Nimwibagirwe gufyonda wa muganiro w'abarundi. Nimwibagirwe kwiyabonesha kuri nuza yanjye, gukora subscribe, nimwibagirwe gufollowinga barambwiye ngo ni muri TikTok, ariko nimwibagirwe nyine kuzajya mureba ibiganiro byanjye byose no gukora kukazogera ni byose ibyo umuntu agomba gukora. Kandi ndabashimye muri ab'agaciro kenshi. Uyu munsi rero ndashaka kubabwira ku kintu kijyanye no gutandukana hano muri diaspora. Hari igihe abantu benshi baza bakiberaho uburyo babonye, nka bya bindi nyine twababwiye abagabo b'iwacu dukurikije uburere bwabo, imico yabo, uko bameze, ukuntu bagera n'intangaha bakaza bakikorera ibyo bashatse, barangiza hakurikiraho iki, amadivorce, hakurikiraho kwicana nka byandi byose mwumvise n'ibiki n'ibiki. Ariko rero iyo habaye iyo divorce, ni iki kintu kiba kigutegereje? Ni iki kintu kiba kigutegereje? Abantu nabyo baba bagomba kubimenya. Iyo hano uje ukabana n'umuntu, n'umudamu, tuvuge mwarasezeranye, muraje hano, ubuzima burabananiye, muratandukanye, ese ni iki kintu kibategereje? We mugabo cyane cyane ni we ngiye kubwira, kubera ko abagabo ntibakunda guhura n'akaga. Kubera iki? Kubera ko iyo umugabo ageze ahantu, umugore akazabyara umwana umwe, babiri, batatu, ni ukuvuga ko muri icyo gihe abyara abadamu benshi ntabwo baba bakora, baba bari mu rugo cyangwa bari gukora mini job adakonta, baba bagize gute, ntabwo baba bafite binjiza amafaranga menshi mu rugo. Wa mugabo rero iyo utandukanye n'umugore, umugore yenda gusohoye cyangwa agize ate, mufite ibindi bintu mupfuye, bigenda bite? Ndabwira abantu bitarabaho. Ugomba kubimenya we mugabo yuko niba ugiye ari we wari ufite agashara gatubutse, abo bana usize babe batatu cyangwa babe bane, ugomba kuzajya wishyura ikintu bita Unterhalt, sinzi ukuntu babyita muri France, ngira alimentaire, reka ndebe ukuntu babyita. Yo Unterhalt rero ngo ni pension alimentaire pour enfants, menya ngo uzajya uyishyura. Cyangwa contribution à l'entretien et à l'éducation de l'enfant, menya ngo ayo mafaranga uzajya uyishyura kugira ngo afashe mu kurera abo bana wabyaye. Ntago ari ibintu byo gusa rero. Iyo umudamu wawe nawe arera utwana dutoya adashobora kujya gukora, nawe uramwishyura. Sinzi ari igihe kingana iki, bari amezi 6. Uwo mudamu nawe menya ngo uramwishyura, ugomba kumwishyura. Ubwo urumva rero abagabo benshi bibabera ikibazo, kubera ko iyo yishyuye ayo mafaranga wese asigarana iki? Wese yabahembwa angahe? Nta kintu nyine asigarana. Niyo mpamvu nababwira ati mwokagira Imana mwe mwakumvikanye mugeze hano mwiza gutanira inaha, kubera ko bituma ubuzima bwanyu bwose bujya en désordre. Ari usigaranya abana ugomba kugeza kugusaba buri munsi ameze nk'ugusabiriza, akubwira ati watanze amafaranga, watanze pension alimentaire, wagize ute. Ntabwo aba ari ibintu byoroshye. Ntabwo ari ibintu byoroshye na gato. Kwishyura ayo mafaranga bituma abagabo benshi iyo abona amaze gutana n'umugore, akabona ayo mafaranga yishyura ukuntu angana, ahita yimuka akagenda akajya kuba mu kindi gihugu, agahindura igihugu. Ugasanga wa mugore asigaye aho ngaho arirya akimara nyine nta kigenda. Ubundi rero hakaba n'ikintu cyitwa kuza kureba abana. Ubundi umugabo bamuha iminsi yazajya afata abana. Amategeko niyo yaguhana, ntabwo ushobora kuvuga ngo ngiye iyi minsi simpari. Abadamu ba kera bo hambere ahangaha bari abana beza, ariko icyo mbwira abagabo ni uko abadamu ubu ngubu nyine ni 50-50, muzajya mukora ibintu byose, ntabwo we yazajya kubembereza. Abadamu bo hambere nk'abonzi benshi batanye, ntabwo izo pension alimentaire ntabwo bigize bazireklama ku bagabo babo, barabihoreraga. Umugabo nawe akagenda akibera iriya bya indi byabo duhora tuvuga, akibera iriya ntagire ikintu yishyura. Umugore ugasanga nyine arirya arimara n'utwana. Ariko ntabwo bishobora gukomeza gutyo. Isi tugenda tujyamo ntabwo bishobora gukomeza gutyo. Menya ngo wa mugabo we niba utaje ngo tuze nawe woza ibyombo, we n'umugore wawe mujye muva ku kazi, muze mwembi mukorana akazi ko mu rugo, umwe acaha n'undi acaha mu rugo,
ukumva yo kuzicara ukarambye cyangwa ukajya kuri computer ukavuga uti ngiye kuri computer niho ndareba ama projet n'ama business. Ibyo bintu il faut oublier niba ushaka kuzakora akazi kawe, kwinjoyinga akazi kawe, kwinjoyinga famille yawe, aho kugira ngo ujye kuba hariya wishyura inzu yawe ubamo, wishyura umuriro n'amazi, nurangiza ujye no kwishyura pension alimentaire quelque part. Ariko bavuga ko n'abagore nabo hari igihe biba ngombwa ko bayishyura. Iyo umugore arusha umugabo umushahara, umugabo yenda akaba ari usigarana abana, umugore akigendera. Hari abagore bigendera nabo babonye abandi ba partenaire akamuguhereza ibyawe akavuga ati ngiye ndigendeye, fata abana bawe ndigendeye ngiye gushaka. Uwo mugore nawe asigara yishyura yishyura pension alimentaire. So ikindi kintu nashaka kubabwiraho cyane akandi kantu nshaka kubabwira, ariko nababwira icyo nzakorera iyindi content. Amafaranga menshi cyane udakinjiza make. Ibyo bintu byose ndimo kubabwira ni ibintu biteganywa n'urukiko, ntago ari ibintu umuntu azaza gusanga kubwire ngo ugomba kujya wishyura. Ni ibintu biba byanditse mu rukiko ku buryo iyo utabyishyuye urahanwa. Umugore iyo mutandukanye, niyo utandukanye n'umugore mutarabyaye, umugore wawe akaba ari ikimuga, afite impamvu zituma adashobora gukora, umugore wawe akaba nta mafaranga yinjiza, menya ngo uramwishyura. Gutandukana egari kwishyura, menya ngo uramwishyura. Nawe mugore niba ari uko bimeze, uzi ko umugabo wawe yabaye ikimuga, ni wowe ukora wenyine, muratandukanye, menya yuko umugabo uzamwishyura mu gihe cy'amezi ndakeka ari 6. Ibyo bintu byose mbere yuko mubijyamo mujye mubanza mureba amategeko. Murebe amategeko ikintu abivuga. Ese niki kintegereje? Hari igihe umuntu aserebra avuga ngo ye guserebra natandukanye, ariko atari byo bigutegereje, ahubwo hari ikintu kinini kigutegereje ugomba kuzajya ukora. Kandi abana bari muri izo ntuza, muri uko gutandukana, nabo n'abana baba babonye amatwi, n'abana baza barekrama, ajya kwa papa ndashaka iki, garuka kwa mama ndashaka iki, kajya kwa papa ndashaka iki. Hari igihe abana nabo babamanipira kubera ibyo bintu. Yenda akavuga nujya gutya sinzagaruka, nzajya kubana na papa, nzajya kubana na mama. Mumenye ko icyo kintu nacyo kizamo mu bana. Nk'abana b'Abadage bo bavuga ngo ngo umwana ngo ufite ababyeyi be batanye ngo babaho neza, ngo uko ngabona ikintu cyose ashaka. Voilà, nibyo rero nshaka kubabwira ko kantu, kubera ko duhora tuvuga ibintu biba mu mago, kwicana bibamo n'ibiki byose bibamo. Nari nshatse kubabwira gushaka kubwira abadamu baza kwimarira n'umuntu watandukanye gutyo, ariko nzabikorera muri iyi minsi yindi content mbibabwire. Je vais noter ça quelque part. Kandi mbabwira vraiment mukomeze murebe ibiganiro byanjye. Ubu muri iyi minsi umwana wanjye, umwuzukuru wanjye agiye gutangira kindergarten, nanjye mbona umwanya wo kuzajya mbakorera ibiganiro umunsi ku wundi, mbashakira amakuru cyane abantu baha, ko aha niho menyereye, niho maze imyaka 20, mbashakira amakuru arebana natwe kugira ngo tubeho ubuzima bwiza hano muri diaspora. Rero ndabakunda muri beza. Nawe utaha.